Mukecuru, ino radiyo ishinzwe ubu ngubu iri kugufasha iki? Iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari ntashonje. Ese iyo radiyo iramutse iguhuje na perezida wacu, wamubwira ngo? Nyakubahwa Paul Kagame, muyobozi mwese muri kunyuma. Hanyuma ibyo ngibyo umaze kubibabwira, wakurikizaho iki? Banyita Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwa. Hanyuma ukimara kubabwira yuko uri Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwa, wakurikizaho iki? Mwarakoze, sinkinyagirwa. Mbese ko umupuri wawe waguhombeye kubera gusaza, ubu ngubu wabura ikindi kintu mwisabira kijyanye n'icyo kurya? Ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. None se byako numva mutanga umupuri ku byagangiye, uriya MK nta kibi mubazera? Sha mana yanjye, uyu munsi kari agahungu kanze kumbomoza, uyu munsi nawe kari buncike. Ntese natinda mu mayira? Akarindira mpaka. Ngo wateze tutanga iyo nnyo bayitukure nyine. Muga waramutse, ubwo yebwe Rugara waramutse. Ye, ufite ikihe kibazo kumpamagaye nkumva nyirituze? Muga mfite ikibazo gikomeye. Ye, wokagira Imana, urakajya urwara buri munsi, ufite iyihe ndwara? Mbonye ikindi kiraka. None ko mfite ikibazo cyo gukunda abakobwa, ubu singiye kuba umurezi piyeri? None se Rugara, ngo urwaye uburezi, iyo ndwara ibaho mukabyaramo? Ntabwo ari gusa. Kore ubwo iyo ndwara yagufashe ite, ko numva n'amasa y'ingona itayivura? Hari aho ugera ibintu bikagucanga, bikakwikaragira ku mutwe. Ndakoresha iyihe miti koko? Ndi kumva wimanitse mu mugozi aribwo wakiramwa. Ahubwo ndayibutse. We nkanyasa mwabita nagukomerana. Reka nkoreshe Viagra. Jabare waramutse. Waramutse, waramutse, ukagira Imana n'amafaranga we. None iriya resitora twavamo nimugoroba ni iyande? Ewe mubyara wanjye we, iriya y'Abashinwa se? Ni iy'Abashinwa. Wowe ukagira Imana n'amafaranga we. None se wagize ikihe kibazo kumva kumva nanjye mfashe muka mu ntoki? Mbyutse mu nda hanjye. Ahubwo ni wa muserebanya wariye ukakuniga mbambe. Ndi gucibwamo. Wende kumva ko no kwirukankwamo guhitwa biba biri, none se byagenze bite? Bya bintu twariye ni ibiki? Yewe, ntugishinganye, twaryaga inyama z'imiserebanya yewe. Tweye manunu ngo tugiye kurya mu Mashinwa, none baradushinguye mu Rubeta. Uzabwire abadamu ko nabyaye umwana mu gasozi.